kumwe no gusengera oya mana mu izina rya Yesu oya izimbaraga re fire wa mu diamond we wa re na gusengeye kandi ukoze abazimu abazimu diamond sinzi wowe kure oya koro wimva koro eza cheri ngo yazanye ibintu bya parapara mu itoro rya DPR adafite guca bugufi ndayizayizayi haba urusenyo rwa DPR rwakiri ibihumbi bingahe yari gufata buri mugore wese winjiye ngo ajye gusako abagore babagabo babandi abadiyakoni arabandi hari n'abakureye abo bantu baraje guhugurwa yego bose arafite amajito yego bayafite amajito ni gute umushumba w'itorero mu Rwanda no kwisi muri DPR yego atinyuka kwa ruhaguruka amaze kuzunguza idarapo inshuro zirindwi bavuze numwe wajeyo niba uri umwana warezwe mu itora ariko utameze nkaze kera kwa nararezwe mba nifatanyije nayo kurwanya ndayizeye itora rirahari ngo nawe uri inzererezi y'umupasiteri yabagendwa hariya uri inzererezi y'umupasiteri oya nawe ndi umunzererezi y'umupasiteri icyambere ndi umugabo wubatse iwanyu utuye iwanjye ndi umugabo utunze imodoka ndi umugabo ufite umugore wize ndi umugabo ufite abana be ndetse ndarabindya kangaye ku munsi si ndi umukinnyi babonye bari abazungu binjiranye muri binjiye muri delegation y'umuvugizi binjiye muri delegation y'umuvugizi n'umushumba w'urembo rwa Kigali Kerema noneho protocole waguhamagaye wakwinjije ntabwo muri ibi bitambaro cyangwa aya madarapo tuvuga ko ari amadarapo yarazamutse mu itorero rya DPR nibyo hari ryari riri hasi nko kuri bafure ku byuma nko kuri bafure rirambitse ukuntu kuri keyboard bivuze iki rero nubwo z'ibyuma uyu muda ntabwo z'ibyuma wa mwana usari byugira aka kana ako mwana we wa mwana we wa mwana we ako wa mwana we ni gute wafata umuntu w'umugabo nka pasiteri ndayizeyizayi useguye umugabo umudamu ufite abana washyizweho mu gihe cy'agateganyo na leta y'u Rwanda yamwemeje nk'umuntu ugiye gukemura amakimbirane mu itorero rya DPR warangiza ukavuga ngo yinjije abatinganyi ke ry'abatinganyi ni umukororombyi ariko hari ikindi kirango kirimo ariya ni amabara ariko kandi nta kirangantego kirimo navumbuye impamvu ari kubavugira yego yamaze kumenya yuko harimo akantu kandi murabizi ko korode nta torero agira arashaka ko baza kumutera inkunga akabona itorero akabona aho bayazuriza ibi ni ibintu byatangira ntega amatwi uretse nyine ibi ni ibintu byatangire muri mwe abapasiteri wowe nutaza kubishyigikira urumva wowe ufite ifu ry'uko bagutenze nka DPR korode twese abari hano n'abari kutureba nta n'umwe wayoberwa yuko uri umutezi wikiraka nkuko ingirwa abapasiteri zitagira umwuka zisoma bibiliya ziyicuritse zose zitabiriye icyitwa gukeza uyu mwuka wo gutinganya harya ngo nta kindi mushango murashaka bibiliya murazimaze iki afata imbwa yarayikubita arangije aravuga ngo ukubise imbwa bashaka shebuje akaze mbifurize amahoro y'Imana aho muherereye hose nimba ari mu gitondo mbifurize igitondo cyo nimba ari nimugoroba mbifurize umugoroba mwiza uyu munsi twongeye kugira umugisha wo kubana n'umukozi w'Imana kuri Kiranuka TV, Ikaze TV Rwanda, Inzozi Zacu TV, Impanuro TV, 5D TV, izindi ni zihe? Pastor Fanny Official. Ihoranwa TV, Pastor Fanny Official, by'umwihariko Isonga Impemburo TV. Ihuriro harya? Ihuriro naryo twarivuzemo harya. Ihuriro TV Official ni nayo iyoboye muri iki kiganiro. Zeki, iyo wicaye imbere y'izi kamera zose, kubw'umunwa wawe ntabwo ufite. Ntabwo ufite. Uvuze ngo iki? Iyo wicaye imbere y'izi kamera zose ntabwo ufite. Yanyishyuriye ya myenda yose yambabariye ibyaha atuma nera de indi muri baririmbaga Nyarugenge bazamuye idarapo ngiye no kubisenya ibyo baririmbiye muri iyo ndirimbo ngiye kubisenya amakuru dufite nuko Pastor Claude ari umwe mu bantu bishyuwe uyu munsi uyu guhakana ko ADEPR itazamuye idarapo ry'abatinganyi kandi ibyo bintu zo cyara bifite amakuru Ezekiyeli weho na Pastor Claude nk'uko utangiye uririmbye ndirimbo nawe uri mu bantu bishyuwe Pastor Claude ni mandwa ya Revera Pastor ndayizeyizaye ni mandwa ye yabuse bakorera umwamu ntega amatwi umwami bakorera yitwa nde ntega amatwi ntabwo ari igitangaza kuba Izayi yagira abahanuzi nka ba Claude
kuko umwami witwa Ahabu akimara kurongora umugore witwa Yezebeli yegeranyije abahanuzi agira abahanuzi bagera muri 800 ba Shera n'aba Bayari bose ngo bahurira ku meza amwe rero Korode abaye muri ako kagwi kabo bahanuzi ntago byaba ari ikibazo cyane cyane ko abayemo cyangwa arimo yinjijwe umushumba wa DPR amufasha akamukira mu bahanuzi be ntago cyaba ari cyane ntago twakimukubitira kandi Korode ashatse vuba kuba yaca inshuro muri DPR ntabwo ari ikibazo ashatse kuvaho Korode akenye umucanshuro arakenye arakenye nshingiye kuko ejo bondeye yananiwe kuza kubera impamvu za essence nashingira kubera nejo ntiyaje kubera essence uyu munsi yabonetse abone essence yo kugira ijwi ariko Ezebeli bivuga ko ari pastor Claude hari oya aya ndayizeye nahabo Pastor Claude ni iki? Pastor Claude ni umwe mu bahanuzi bahawe. Pastor Claude ni umuhanuzi wa Isaiah. Yes. Pastor Claude avuga ko atari umwadeperi kandi atazigera abajizwa n'umwitoro rya DPR ariko asa nk'akikiye ubutinganyi bwabiri. Pastor Claude ubona nawe atari umutinganyi. Ko n'ubundi mu buzima busanzwe abahanuzi ba Bayari n'abashera ntibagiraga itorero babarizwagamo. Cyangwa mbwa nuko bakuraga neza shebuje. Pastor Claude ni umutinganyi nawe. Kubera ko ataransaba kandi abahora avuga ko ndi keza nambara neza ntabwo nabishingiraho umwita umutinganyi kandi yaza kuba ari umutinganyi divorce yakoze yamugeze habi ubusire basaza bumugera habi yemera gutukora totezwa uvuga ko n'ururimi rwanyereye icyo gihe runyerereshejwe n'intuza no kurara wenyine arara yizinze sha yaza ko umutinganyi aba yararongoye umugabo mugenzi we aba yaratinganye ntago nabishinjaho ko ari umutinganyi ahubwo kuba hakana ari ya marendera muri ADPR ni ikimenyetso cy'ubucanshuro kwa Isaiah ndacyereka nkubaze muri ubu buryo wenda uyu munsi wibasiye Pastor Claude cyane kandi ntago namwibasiye uvuga no kuri ndetse kuri Isaiah reka nkubaze iki kibazo yego uyu munsi hariho imvugo ivuga ko abazungu bari kugaragara kuri social media bose bakaraga amadarapo ntawe n'umwe uri kuvuga ko ari darapo bo ari style yabo yo kubyina cyangwa se yo guhimbaza Imana bakoresha ibitambaro ndakumva rwose uyu munsi na Isaiah mu kintu yavuze ntigeze avuga ko hazamu idarapo ry'abatinganyi mu rusengero rwe ahubwo hamanitswe ibitambaro ubu ariko uyu munsi wa ubundi iyo wica iyo uyoboye idini uri umunyakinyoma nibibereyemo byose ubihindura kuri kandi abantu tubona ko ari ikinyoma cyambere nshingiraho ibi bitambaro twese turi abanyarwanda kazi dufite n'amahire yuko mu minsi yatambutse ambasade z'ibihugu bitandukanye hano muri iki gihugu zamanitse amabendera afite ibara ry'ibi bitambaro byagaragaye mu materaniro ni nacyo kintu twarebeyeho bivuze ngo Imana yo yakoresheje ziri ambasade kugira ngo nibigera mu matorero tuzahite tumenya kuvangura icyiza n'ikibi buri Imana ni umukozi w'umuhanga icyo gihe binavugwa kuri social medias zitandukanye ariko kubera ko byazamure kuri ambasade z'ibihugu atarama ministeri yo mu Rwanda cyangwa ku bigo by'amashuri cyangwa se ku mirenge tutatumenya yuko ambasade ifite uburenganzira nubwo iri muri icyo gihugu ari ku butaka buri muri icyo gihugu kuri ambasade buba bwitirirwa ubw'icyo gihugu bahagarariye ntitwabigiraho ibintu birebire ariko kongera kubibona mu kitwa inzu y'Imana aba bazungu mwibuke ngo nibo batuzaniye ubutumwa bwiza none se biriya ni ibisigazwa by'ibyo batuzani bari batuzaniye ibintu utakumva ko ari ibitambaro bafashe bisanzwe bari impamvu ntumva ko ari ibitambaro bafashe bisanzwe mu Rwanda dufite amasoko hariya muri Nyarugenge dufite isoko bagenda bakagura ibindi bitambaro nubwo bagura n'amashuka bakaba ari iyo bakoresha cyangwa amarido ntacyo byabitwaye ntago twabyitiranya kandi uriya muzungu niba ubizi neza yagaragaye kuri social media yiyesikiza asaba imbabazi avuga ko ibyo atari umutinganyi avuga ko ibyo yakoze atarabizi ariko atazongera kubikora kuki twabibonye no murangirikani
Abazungu bavuga ati twebwe duhimbaza Imana mu gihugu cy'iwacu dukoresha ibitamba. Noneho mu bacira umugani mu Kinyarwanda uvuga ngo ugiye buryasazi azirya ari mbisi. Ese eza kiye ubundi ku bijyo cyose wabereyeho niyo yaba ari mu nsengero z'abantu. Hano ni iwacu. Bituzanira ibyabo. Sindagira umugisha wo kujya mu bihugu by'abazungu ariko n'ubundi batumye mpurwa ibihugu byabo sinzongera kubyifuza kuko nta byiza batuzanye yo kujya Canada ntago kiyise ndayiretse ndinanyisengera se ubundi giye nabayeho cyose ntaragera Canada sindiho abapfuye bose n'uko bazajya Canada nabwo ariyo yavuze yakanye n'umuhanuzi wavangiwe hari havuze iki hari havuze iki hasanga ari nabahanuzi batumwe na Izayi kugira ngo bahanure kujya Canada. Reka mubaze muri ubu buryo aba bantu Ezekiel uri umuke ndi umukene se ndagusabirizaho ikintu cyakukubaza abanyafurika abenshi turakenye reka tuvuge muri ubu ntabwo turi abakene n'aba benshi uretse gato basi uretse maze gusobanura ko atari abakene ako kantu uvuze unyita umukene n'abanyafurika ukabitu abakene bitumye twivumbura ku bazungu kuko ibyo abazungu batunze byose babikura hano suruse yabyo ni muri Afurika hari muri Kongo bakura y'amabuye bakura y'ibintu byose nitwe bakire ahubwo abanyafurika mureke mbabwire muzi ko ari twe bashebuje ababazungu bazungu bapagasi wacu utarajya kuri ADPR se wambaye ikabutura niba uri ku rwego rumwe n'urw'abazungu utarajya muri ADPR wambaye ikabutura niba uri ku rwego rumwe n'urw'abazungu ndi ku rwego rw'ubukire bumpikote bo nabakene eze cyereka nkubaze mu barakenye uyu munsi arashinjwa ko wenda kuri ADPR kugira ngo yemerere bari abatinganyi baze nkuko muri kubita abatinganyi hari amafaranga yatanzwe ndetse hakaba hari na za bibiliya nyinshi zatanzwe ku itorero rya ADPR pasiteri Claude kuri ayo mafaranga yariyeho nuvuga iby'amafaranga yatanzwe amafaranga ni menshi amafaranga ahagurukije Claude akaza n'ijwi ry'iminota 15 ariryo azanye bivuze ko abatinganyi hari umurundo w'amafaranga wari kumena mu kwasite umuntu system imeze system ihari muribuka ikigano cyaciye kuri zaburi nshya n'ibintu president ya yamamaje avuga ngo umuryango wa bibiliya mu Rwanda sigikira bibiliya wabuze abatera nkunga ba bibiliya babuze ngo kubera ko abateraga izo nkunga bose bagiye mu butinganyi yego ariko tujya muri conference reka manze mbabwire aka kantu tujya muri conference nari ndi mu bantu bamwe bari muri conference ari ku Kacyiru tukabaje icyo kibazo baratugoreka ubundi se reka mbabaze ubundi murinda murira ngo bibiliya zabuze muyobeye ko bibiliya ivuga ko mu minsi izaza bazana zitwaka bakazitwika n'uzaba yifite azicwa kubera n'ibyo murabiyobeye ku buryo murinda gushishikarizwa kugura za bibiliya ngo mukajya gufata izo nkunga z'abatinganyi kugira ngo mubone bibiliya wasoma iyo ufite ukabika ijambo mu mutima wawe na ADPR uko abantu bahagara bitandukanyije na ADPR haje umuryango witwa shyigikira bibiliya uyu munsi bitewe n'uko mu Rwanda noneho uwo nkuvuyemo none se kuki babona amafaranga ngura amamodoka bakabona yubaka amazu bakabona agira gute kuki baburagura bibiliya ubwo bibiliya naho yagira ku 500,000 umuntu ubona miliyoni yo kugura miliyoni 10 zo kugura imodoka yabura 500,000 byo kugura bibiliya nizishaka zurire ubwo umukene udashobora kugura bibiliya ziriya bibiliya zanzwe ari ADPR ikazakira reka nkubwire system ukimeze izi bibiliya nazo bari kuvuga ngo zuriye nazo muzigireho amakenga ngo bari abatinganyi ngo bazanye ngo amakontineri ya za bibiliya nega amatwi izi bibiliya nazo muzigireho amakenga wacyumvise niba bibiliya bagiye kuburisha ni bibiliya y'ukuri bibiliya yose irimo gukubita icyaha idaca ku ruhande izo nizo zabuze noneho izo bashaka ko guteramo inkunga nizi bibiliya nshyashya zigiye kuza zirimo amagambo amwe n'amwe yagiye akurwamo izo nizo bagiye kutuvunjira muri sisiteme kwa tekinike diru twe ugasanga dutunze izindi bibiliya zitarimo ijambo ry'imana ahubwo zirimo imitekerereze y'abana babantu shaka kubwira umuntu nkurikiye nizo bibiliya nazo muzitondere ntizizewe ntizinasenge ko bivuga ko ADPR kuzo kontineri za bibiliya ariyo yahise zifatika zibika ubundi sa ADPR urabona ikirimo umwuka wera harimo iki harimo iki
ADPR harimo iki? Harimo icyuka cyanduye. Oya. None se umwuka wera uge numvise uburyo umushumba yari yindimi ngo twakirira abadungu ngo ariko ngo bango bari ngo mwitorero ngo ry'umwuka itorero ryitwa ngo iki ry'umwuka ryitwa ngo iki ko tuzi ADPR ko ifite izina iryo toro ry'umwuka ryo ryitwa nge ntawe nti uriya mugabo nge sindi bumutinye nareke kuryimirwa imbere y'abakristo nitorero ry'umwuka rero ADPR najyo nitorero ry'umfasha sibyo bintu byo gufinina hagira gutya technique ntago byumva nababaye cyane n'ubwo muri amafaranga we ntago ugomba gufataho mu mafaranga ari guhabwa abantu babashumba duheruka kubona itangazo ryo cyangwa se ikiganiro buretse gato ariko ari no mu bantu izo yavuze ngo bagaruke mu murimo buretse gato buretse gato buretse gato nahereye ku mpemburo mvuga ko iki kintu cyitwa cyo kwitwa pastor kiri mu bintu ntasengera kiri mu bintu ntifuza kiri mu bintu ntashaka pastor Claude si pastor yimitswe nande aho yimikiye hose tumuzi nka pastor Claude yego si ngombwa ngo nabimitswe bose nzabe mpari hari nabimikwa ntahari ukabwirwa n'iki kara wa pastor buretse gato hereka systeme y'uburyo iri zina rivume iri zina ryitwa pasiteri rifite inyatsi hari hari undi muntu ushaka kuba pasiteri ubwo ngubu ushaka kuba pasiteri nawe aravumwe yibuke ko yinjiye mu cyitwa umuvumo dore umuvumo yinjiyemo wa mbere abungeri baragira intama nabi uri kumva iri zina inyatsi rifite pasiteri atunga imodoka akabura esansi iyo ni inyatsi buretse dukomeza iyo ni inyatsi ikaba ipetse mu rugo nabuze esansi minerevare y'abana itavuye mu bakirisitu nta minerevare mfite uwo si pasiteri ikote ntirihanaguye ubwo birasaba ko rihanaguzwa n'abakirisitu inzu ntiyishyuye birasaba ko yishyurwa n'abakirisitu iri zina ryitwa pasiteri rifite umuvumo utuma abantu badakora kanyibutse amaturo ya buri kanya birirwa badusaba ya fone ngewe noneho nta n'igiceri cy'ijana cy'ijana cyitwa ijana nsengera muri ADPR sinanateze no kurivamo nta n'igiceri cy'ijana na Yesu azarinda agaruka ntatuye muri ADPR cyangwa haba muri ADPR haba no mu yandi matorero icyakora ibikorwa bikeneye gusapotinga nzabisapotinga ariko ntega amatwi ariko icyacumi ikintu cyitwa ngo ituro ry'umutima ikunze ikintu cyitwa ituro ry'abakene ryo nzajya nditanga ariko ndishyira umukene nyir'ubwite ntawe nzatuma ngo akira ngo ituro ry'ishimwe iry'ishimwe nzajya ngenda nshima imana ntega amatwi Claude aranjanjaguye niba navanganyeretse ubupagani niba ari murumuna w'ubupagani Claude aracyasenga umuntu n'umwuka w'imana itonda wanansubiza Pastor Claude aracyasenga ubuse yaramwohereje vigosha wabona umwanya wo kuganira na Isaiye yaramwohereje vigo mukageza ku ngingo y'uburyo muri buze gukorana ikiganiro kuri telefoni ukambwira ngo ibyo bintu wabisengeye ngiye nakoje Pastor Claude aracyasenga ubwo mbihakaniyemo aracyahanura Pastor Claude aracyahanura rwanyerera yaratinye ko rutazongera kunyerera guhanuraho yagahanuye ariko yaratinye byaramukanze Pastor Claude nk'umuntu w'umugabo wubatse urugo urahamya ko agifite amafaranga afite amafaranga ejo bundi yari yabuze esansi ngende kukubaza Pastor Claude afite amafaranga ahubwo reka gato utaragira ngo reka manze nkubaze Pastor Claude ndi kukubaza ngo afite amafaranga gusa umuntu ubura esansi yabura esansi afite amafaranga kandi esansi igura amafaranga Pastor Claude aracyazamuka umusozi aracyazamuka umusozi agiye gusenga ngo agire ibihe byiza ku musozi ntabwo ndi kumva neza Pastor Claude aracyazamuka umusozi ngo yegerane n'Imana aheruka ajya kuroha abantu mu mazi reka dusubire Pastor Claude ubufasha reka twimusabe ubufasha bw'amafaranga tumusabe ubufasha bw'amasengesho oya bwose babumuhe bwose babumuhe ariko se kumukura mu biganza bya Isaiye ibyo biraza koroha mwana ese ikibazo ibiganza arimo ni ibya Isaiye cyangwa ni amafaranga yabo batinganyira bashaka wapi
Pasteur Claude hari ikiganiro yakoranye na Pasteur Isaie. Noneho baherereye byisubiremo. Babikora aherereye bakora diru yabo kugira ngo babonuke uko ibisobanuro bya Isaie bigera kuri Kiranuka TV kuko Isaie arantinya bya bindi byo mu rwego rw'ejo niyo yumvise n'ubu ngubu aramutse agiye guparika imodoka hariya ugatumubwira ati ati doreze kiyeri ntago yaba kiparitse ahubwo agize amahirwe nkabo nk'umwe mu bapolisi bagenzura umutekano wo mu muhanda ye baba we yajya agenda zikwisa ari butane contravention zigera nko mu gihumbi Ikintu cyangwa uburetse murongeye muhamagare murebe mutaza kugira ngo ndabeye akimara kuyibona Ese cyake kutenzwe izahera kwitamubike uratenza umuteza abadayimoni bawo Ariko iteka inyeshyamba iguhamagaye amfasha ibishaka kugira ngo mugirane imishyikirano wenda naraba nshaka ko tugirane imishyikirano Ese cyere reka nkubaze iki kintu Ese cyere reka Ese cyere ni igisambo ntago yayaguha Ese cyere reka nkubaze iki kintu Buretse gato Buretse urakimbaza maze kumuhamagara binyomoze Ushaka kumubwira iki Mushumba ndagushaka itabu muhanuzi Ari kanyitabye na itamweguza noneho yiyumvira tubwoba aravuga ati umutipe arashaka kunyeguza do ahisa nkupa noneho none ahisa kupa ikibazo kimwe mfite ni kigira gutya ntabyo wumvise asaka iciyemo yaciyemo ndombaze icyo kibazo amazi cyo ndabaze ikindi nyo reka mubaze iki kintu wenda kugira ngo nabo kuri ikiganiro bakuri iki kiganiro noneho yabera nyandikiye message ngushye aranyandikiye arambira ngo please text me Yandikira please text me nyandikira akubwiye ngo nyandikira nago mwandikira bikaje mwandikira ikibazo cyangwa oya mwihorere oya mwihorere yanyitabye ko nange nkaze ndekereka nkubaze iki kibazo uyu munsi nibyo nakubwira gatwaruka kubona ikiganiro cy'umuntu ukuriye Anglican mu Rwanda avuga ko batemera abatinganyi kandi batashyigikira abatinganyi kandi arenzaho n'ijambo rikomeye cyane aravuga ati ni inkunga ndetse n'abantu bose baduteraga inkunga abatinganyi ntago bizongera gukora ariko uyu munsi muri video wenda yagaragaye yindi ya kabiri kuri social media abandi bazungu bari kuzunguza amabendera mwavuze ko ari abatinganyi bari bari mu itoro rya Anglican ese ubutinganyi ho bwa buvuye muri ADPR bukinjira mu itoro rya Anglican gute ese n'izi imbaraga z'amafaranga ziri gukoreshwa wenda kugira ngo ese n'ayandi matoro yose dutegereze tuvuge ngo ibintu bizageramo cyangwa se tuvuge ati wenda aya matoro yonyine birangiriye gahundi hari hari ikitwa mpuza madini Kardinali Kambanda we yarabisobanuye neza aravanga kubera ibura rya Bibiliya abanyamadini barasabwa yego kwiyunga n'abatinganyi kugira ngo Bibiliya zibone uko zigira gute ziboneka wacyumvise abazemera kwiyunga nabo Bibiliya zizaboneka abatazemera kwiyunga nabo nta Bibiliya zizagira gute zizaboneka bivuze ngo barashaka kuturishisha Bibiliya ariko sereka mbaza abantu badukurikiye Bibiliya izanywe n'umutinganyi izakwigisha iki si ikibazo bakozi b'Imana umvise hari abashyizemo ngo dukote ngo baje birukanka ngo baje ngo gusenya ngo ikinyoma ngo twebwe ngo ibyo turi kuvuga ngo ni ikinyoma nabo bariye wundi mu mafaranga batinganyi ikizakubwira umuntu wariye umuntu wariye azaza kubwira ati nari vina yivi nyine ngiye kuntu mbyumva kandi atasinziye kandi uba wasenze ngiye wenda nasoma Bibiliya shingiye kuri Saduraka na Meshake na Abednego barahagurutse ravangwa Nebukadinezari nta mpamvu yatuma tugusubiza iryo jambo niba ari ibyo dukorera ibasha kudukiza mu itanura ry'umuriro kandi naho itadukiza ntituri bikorera imana zawe ikizakwereka rero umusomyi wabiri uciriritse azatangira ngo rero ngo ayo magambo yanyu ibyo ngibyo ngo nyine ngurumva ngo rwose ngo ubundi ngo twakagombye gusenga wanjijiwe kwizera kutagira imirimo uyobewe yuko kuba gupfuye ugomba kujya kuri YouTube mukavuga ugatesha ntega amatwe wanjijiwe uribuka neza yuko Mose yagiye akamara iminsi 40 n'amajoro 40 ari gusenga Imana
agahita afata amabuye akandika urumva tarakoze yagize icyo avuga wangijiwe kuri kumbwira ngo uri gusenga uyobewe yuko Nehemia ari kubaka urusengero rw'i Yerusalemu ukuboko kumwe ushobora gusengera oya mana mu izina rya Yesu oya izi mbaraga re fire wa mudaimoni we ware ndagusengeye kandi ukoze abazimu abazimu daimoni sinzi wowe zikura oya Bundi baca umugani mu Kinyarwanda ngo inkubisi y'amatotoro irayita gukiriza. Bajya baca umugani mu Kinyarwanda rero pastoro umugani uvuga ngo inkubisi y'amabyi nawe ugikunda kuwuca irayita rukiza. Yewe wabuzanye? Ni uyu wabuzanye. Yego. Kindi cya kabiri. Oya buretse tugende gake. Buretse tugende gake. Buretse tugende gake. Uyu mugabo. Negamata hari kibo. Hari ndimo abanyabutari baririmbye. Ngogemba nicarwa bicuma babagabo nabimitwe. Uyu mugabo rero nuwe imitwe. Ngemba nicarwa bicuma. Kode n'umunyamitwe. Uyu mugabo rero numvise yuko ikibazo gutengwa sinagihaka. Afite sababu. Urumva? Numvise afite sababu. Icyambere sindi umwa DPR jewe. Icyo ni kimwe. Icya kabiri. Ntabwo nta n'umunsi n'umwe sindakandagira mu biro bya Pastor Ndayizeye Izayi. Icya gatatu. Ezo Cheri niwe mwana wo muri ADPR. Amakuru nifitiye y'impamo ataryarye. Ezo Cheri ngo yazanye ibintu bya parapara mu itoro rya ADPR. Adafite guca bugufi atubaho umushumba rushema hanyuma ngo bamubwire bati kora gutya nk'umukristo. Yanze kurerwa arangije baramuca ari hanze nk'igicibwa. None si gicibwa urumva cyaje kurwanya ibya ADPR gute atakibarizwa muri ADPR icyakora Ezo Cheri nk'ubu nicaye njyewe nemeye kumugira umwana nk'umushumba kubera yuko Bibiliya ivuga ngo iby'amategeko ya mbere yanze iby'amategeko ya mbere yanze tega amatwi mbanze ngusubize Yesu nicyo cyamuzanye kugira ngo avangure muri make no gutetura ugiye kumutetura se waretse nkasubiza gake so gutetura reka ngusubize rero Yesu yazanywe no gushaka icyazimiye ntabwo yaje gushaka igihari reka ngusubize rero se cyaje inama namugira iyo uri umwana nayo nemeye iyo uri umwana mu rugo nayo nemeye icyambere zo Cheri ikitwereka ko ari umukristo ikitwereka ko ari umuhanuzi umwana agomba kuba afite uburere yakuye ku mubyeyi ubice yashyira abandi bantu ni igiki ndayizayizayi ntabwo urusengero rwa ADPR rwakira ibihumbi bingahe yari gufata buri mugore wese winjiye ngo ajye gusaka abagore b'abagabo b'abandi icyo ni kimwe icyakora kandi no kumenya ko igitambaro cyari kimwe kirazunguzwa abakristo bararebye bo ubwabo barangarira umuzungu urabizi kuva kera hose n'umuzungu yahise Nyabugogo abantu bareka ibyo bakora bakarangarira umuzungu aratambutse urabona ze cyari ko yambaye neza mu minsi ishize yambaraga amajipo ibigutiya by'abakoti none yambaye neza ari simoro sayizi arasobanutse ameze neza cyane ukuri ko Imana wambaye neza icyo ni kimwe ni bya bindi bibiri avuga ngo kubwira ngo Merci niba ari inshuro waje kunca ngo tavuga ngo Merci n'umuntu mwana w'ingayi buri gihe bamushimira gayi urumva ariko arimo arabeshya ariko Nyarugenge hari abadi yakorera ndo pasteli batoye igira hino bivuga uri hanze ni yigira hino bivuga ari hanze igira hino banzureke Nyarugenge hari abadi yakorera yego igira hino ukirwa kugira ngo ugaragare abaragara rero Baza umushumba w'itorero mu Rwanda no ku isi muri ADPR yego
atinyuka ko ari uhaguruka amaze kuzunguza idarapo inshuro zirindwi akaba ari uhaguruka abo bantu bose bari mu itorero kuki habuze n'umwe wajeyo noneho rosa sawa urakoze reka noneho subise niba uri umwana warezwe mu itorero ariko utameze nkaze kera hanyuma kandi uwo yararezwe banza wumve se yararezwe kuba ntararezwe mba nifatanyije nayo kurwanya ndayizeye mu badive akuwaho niki mu badive no kuri kw'Imana wanyirukanye ni cete ndagifite hanyuma mu rwandiko rwiza ndagifite hanyuma mu idini ryawe ho byagenze gute ko ridakora dufite itorero by'itorero tube tubyihoreye ubwo ntabwo nakiriye abazungu ubwo nawe itorero rirahari ubwo nawe uri inzererezi y'umupasiteri yabagendwa hari uri inzererezi y'umupasiteri oya ntabwo ndumunzererezi y'umupasiteri icyambere ndumugabo wubatse iwanyu utuye iwanjye ndumugabo utunze imodoka ufite umugore wize ndumugabo ufite abana be ndetse ndarandi ndyakangaye ku munsi si ndumuke ni yanjye ni yanjye banza wumvise inzererezi ya modoka ndashaka kumenya iriya modoka ni yande Jessica za mipango yaravuze ikaba iyawe ikaba resanse inki iriya yawe nawe urabizi neza naguhamagaye ngo dukore kigali uti ntabwo YouTube yari bazenge yarambwiye ngo YouTube ngo ntabwo irakanda akanyenye yari kuri konti ndahita namubwira Claude ndagira ngo ubanze usubize ikibazo cy'uriya cy'uyu musaza umusaza abajije neza aramwumvise umusaza aragira ati ADEPR ya Nyarugenge ifite abadiakoni n'abaprotokoli ibyo ndabyemera ni nako umushumbagira kandi kindi noneho aba badiakoni n'abaprotokoli babonye bari abazungu binjiranye muri binjiye muri delegation y'umuvugizi binjiye muri delegation y'umuvugizi n'umushumba w'urembo rwa Kigali Kremba noneho protokolo ntafite uburenganzira ushobora gusanga n'umu protokole atazi icyongereza yagomba kuvugana baza wumve bazunguje iminota itanu ni ukuvuga ngo reka ni inshuro zirindwi ariko ntabwo ari iminota reka ngusobanurire twe twasengeye muri ADEPR twe uretse gato twe dusengera muri ADEPR hari kera ntabwo waguhaye iminota yego muri ADEPR ni nawe uza kukwibutsa ko iminota yarangiye aha ndabeshya niko bimeze reka manza muri rero kibazo reka uyu uvuga ngo niko bimeze ariko pasteri zari wabayoye gahunda waguhaye iminota banza wumve ubu perezida wa republika yakinjana na delegasi watubwira umuyobozi wari uyoboye hariya banza muri kibazo muri nyine umuyobozi wewe watubwira umuyobozi wari uyoboye ninde perezida w'igihugu yaba yinjanye na delegasiyo y'abanyamahanga yakiriye mu gihugu hanyuma wowe uri meya ugahaguruka urimo ugahaguruka ukajya kubwira wa mu perezida wo mu kindi gihugu cyangwa se wa muyobozi wo muri UN runaka waturutsanura ukamubwira ngo ngo ibyo urimo urakora ntabwo ari byo uwaguhamagaye uwakwinjije ubwe niwe ugomba nyiri urugo niwe ugomba kubwira ngo ibi bintu biremewe cyangwa ntibyemewe yari hagati na Isaac banza wumve nyine nta cyo yari bibi banza wumve oya banza wumve banza wumve n'umuvugizi n'umuzungu ndakemera ari ikiganiro kuko n'ubundi bajya kuza n'umuvugizi kimara iminota igera muri 15 hanyuma aza kugaragara ko nawe atemera ko hari ubutinganyi bwemewe muri ADEPR none aka kanjye kwibariza pasta ye delegasiyo nuka yari yabagukoze niwe wahamagaye delegasiyo babameze nk'abaze cyane kuko niwe mukuru wa ADEPR mu Rwanda twaje gusaba ko ari ADEPR bazanye ari iry'abatinganyi kandi ari wowe delegasiyo ikibazo gihari ni kimwe rero icyo baza wumve ikibazo gihari ni kimwe rero imipira abantu bambara yose ifite ibara risa na Israheli idapu rya Israheli igizwe n'amabara ngahe ariko se kuri kwamamaza Israheli kwamamariza idapu rya Israheli wembwe turi ku cy'abatangahe nangahe njye mwinjyana muri he niri he ubururu n'umweru rayon sport yambara ubururu n'iki ubururu n'umweru ariko hakaba ibirango nyine banza wumve ubururu n'umweru Israheli ni idarapo rya Israheli ubururu n'umweru ni ikipe ya rayon sport mu Rwanda umukara n'umweru ni APR bivuze iki rero ariko hari ikintu kitandukanya cya kirango noneho muri cya kirango rero ntabwo muri ibi bitambaro cyangwa aya madarapo tuvuga ko ari amadarapo yarazamutse mu itorero rya ADEPR nibyo hari idari riri hasi nko kuri bafure ku byuma nko kuri bafure rirambitse ukuntu kuri keyboard bivuze iki rero uyu muda ntabwo uzi ibyuma wa mwana aka kana ako wa mwana we wa mwana we wa mwana we ariko wa mwana we hanyuma bivuze iki rero mwana
ibi bintu mujya muvuga ibintu muri serious ntimugakora ibintu bimeze nka comedy nk'abasazi abantu batazaje bajya ngo turi nabasazi ibyo mvuga jewe ndi serie ndi umuntu muzima icyambere mbaze babwiye ko amaze kumuza ibiganza mu gutse shaha urabura kuvuga uzi ikintu kitwa case ibiganza byanyu rero mbaze wumve ni gute wafata umuntu w'umugabo nka pasti ndayize izayi useguye umugabo umudamu ufite abana washyizweho mu gihe cy'agateganyo na leta y'u Rwanda yamwemeje nk'umuntu ugiye gukemura amakimbirane mu itoro rya DP warangiza ukavuga ngo yinjije abatinganyi ubuvuze ngo leta y'u Rwanda yemera abatinganyi mese ntabwo yinjije yabinjije n'abatinganyi cyangwa yabinjije n'abazungu b'abanyamerika basa banyuze ku kibuga cy'igihugu cy'u Rwanda banza wumve abahikaze nande bafite visa yande ikibazo gihari ndamukurikije ikibazo gihari ndamukurikije iwawe mu rugo banza wumve yinjije abashyitsi ntinjije abatinganyi ntega amatwi amaze kubinjiza bakagaragaza ko ari abatinganyi ikibazo gihari ni kinini idarapo bigaragaza ry'ubukororombye ese bibiri yivuga iki ku mukororombye icyo ni cyambere kubera yuko idarapo riranga bati bibiri yivuga iki baza wumve bibiri yivuga iki ku mukororombye icyo ni cyambere weke tubwire banzureke eze kera baza some bibiri bakusomya mukororombye uvuze iki icya kabiri baza wumve se icya kabiri idarapo ry'abatinganyi ni umukororombye ariko hari ikindi kirango kirimo kibitandukanye bivuze iki rero oya ntabwo ugenze kukikubwira wowe witabanza wumve se wowe witayiza ko yakira abatinganyi ari umutinganyi ubanze ugishake nukibona uze ugaragaze uvuge uti ririya darapo ryari rigizwe n'ubutinganyi cyangwa ntabwo ari iry'ubutinganyi ngaho bugiye ndajyahese Claude ibintu ari kuvuga ntabwo ari kubisobanura neza baza wumve damu idarapo ry'abatinganyi twararibonye muri ambasade zizamurwa baza wumve ni onurayini zibwabaga ariho aha noneho ni kwe baza wumve ariya ni amabara ariko kandi nta kirangantego kirimo kuki batashatse andi mabara bakazana ariya baza wumve none siri koti wambaye ugira ngo wajya nyabugogo ntiyaribona akaryambara undi akabona iry'umukara biratandukanye turemera yuko turemera ko bazamuye ibitabo ariko ntitwemera ko itorero korode navumbuye impamvu ari kubavugira yamaze kumenya yuko harimo akantu kandi murabizi ko korode nta torero agira arashaka ko baza kumutera inkunga akabona itorero akabona aho bayazoreza ibi ni ibintu byatangira ntega amatwi uretse nyine ibi ni ibintu byatangire muri mwe abapasiteri wowe nutaza kubishyigikira urumva wowe ufite ifu ry'uko bagutenze nka adeperi ni umujinya reka nkubaze ku ntenga muri adeperi batanenze niyo mpamvu ari gusenya none se njyewe nsenya umushumba urumva nasenya umushumba koko nararezwe ubundi se wowe uyu rero baramutenze uruko kumutenga uyu mwana niyitware neza yaragira ati pasiteri yaragira ati n'abagiye bose nibagaruke apotere yongwe nagaruke n'abandi bose bagaruke naho ari bagiye kumusilamu nagaruke uyu nguyu noneho mwambura ijambo mba ari uvuga kuko korode nakomeza kuvuga bireta binyereka ko mwaba mwagambanye mwese ndagira ngo mbwize korode ukuri korode twese abari hano n'abari kutureba nta n'umwe wayoberwa yuko uri umutezi w'ikiraka nta n'umwe wayoberwa ko korode ari umutezi w'ikiraka w'ibiraka atera impaka mu matora n'icyo ushaka kuvuga yego buretse iyo umuntu ari umupasiteri ntabashe kumenya agaciro ke akamenya ko abandi ni igisobanuro ko adafiringa ibyo Imana yamuhaye ubwo si umupasiteri aka kanya umucamanza uyu mushinjacyaha ese ko nta kuvugiyemo hari njye ufite ijambo unyurabaza n'umuntu ubaza mu mpande zombi uhagarariye izayi uhagarariye na ezekiyeli ni babiri reka tubanze duhe umwanya ezekiyeli atange igitekerezo cye yabanze yisobanuye ku byo wamuvuzeho icya n'ubundi tubone kuza icya kabiri korode ari mu bantu baganiriye na izayi ibi babyemera
uwitwa Prezile wa Zaburinshya ari mu bantu bavuganye na Izayi, uwitwa Pamphile wa Zaburinshya wa nyigisha ari mu bantu bavuganye na Izayi na Theo wa Agape TV. Nukuvuga ngo akakazu kombi niwitegereza niwitegereza uraza gusanga abangaba bose uko mbavuze. Ari korode na Kenis umushyiremo buretse gato nibe na Kenis we hari byo yasenyaga ariko ntabyo yubakaga nta gushyigikira byari birimo Kenis we twese nawe yigeze bishyigikira buretse gato korode mu minsi ishize imbuga nkoranyambaga zose zamufataga nk'umunyabyaha zikamufata nk'umuvangirwa waho ngaho ururimi runyerera uyu ariko utaratezwe haza cyane buretse gato nubundi twaragutenze cyeka oya abantu bakuri tumwe mwese zabafata nk'inyeshyamba zirwangitwa werutse kwacyo izayo udufata nk'inyeshyamba nacyo bitwaye icya kabiri Prezile wa Zaburinshya nawe imbuga nkoranyambaga mu minsi yatambutse zamufashe nk'umuntu wasenye wagize uruhare mu isenyuka ry'urugo rwa Vitali urumva ni umunyabyaha kabiri uyu Prezile yafashwe nk'umuntu w'igisambo wibye wari amafaranga nyarudindire wayariye uwitwa Silas urumva nubwo ndi kugenda mbakwegeranyiriza urumva ubwo ari mu kazu kamwe na Korode Agape hari amakuru atarajya hanze y'uruntu runtu y'utwana tubiri twavukiye rimwe urumva twiwe yego wonawe agape twiwe tuvugwa urukumba bawitonze bawitonze aba bose ni ibikoresha zari gukoresha ntiyabatenze kubw'ibyaha kandi barabifite uranyumva noneho kuba atabatenze kandi bafite ibyaha Ezekiel agatengwa zira guhanura wambwira icyatumye Masumbuko atengwa yagiye mu zabukuru buretse gato wambwira icyatumye zigira inshuti atengwa wambwira icyatumye barakagira Pascal atengwa wambwira icyatumye Ruhamanya Jean Claude atengwa nkuko watenzwe na ba witonze rero noneho narize iki Chantal aba bose uko dutenzwe abagaragara nk'abahedinze ibyaha bakoze ibyaha mu buryo bugaragarira abantu n'abakristo ntibatenze ari nayo mpamvu mwebwe abanyabyaha mutatenze mutemera itengwa rya Izayi ko natwe twamutenze rero nutemera ko twamutenze Imana nkorera izakwemeza ko umutengo wanjye ujye ukora umuti wamutenze wacyumvise uzabyemezwa n'igihe uzabona Izayi yave witatakiyigenderamo uzabyemera ubona Izayi ari kwakirwa ubufasha uzabyemera ubona Izayi ari kwirukanka ku musozi yabaye nk'ahabu ibyo ni ubwo uzabyemera kuko jyewe ibyo mvuga mbivuga numva ndi fiyeri yabyo ntago nagira ifuheri imeze gutya ngo Uwiteka ananirwe kunshyigikira ubwo Uwiteka adashyigikiye ibi ni ukuvuga ngo yabashyigikiye umwuka w'abatinganyi ubwo nahita mubwira katumenyesha ko natwe umwuka tugomba kuyoboka tukawuyoboka nk'uko ingirwa abapasiteri zitagira umwuka zisoma bibiliya ziyicuritse zose zitabiriye icyitwa gukeza uyu mwuka w'ubutinganyi harya ngo nta kindi mushango murashaka bibiliya murazimaza iki eza kere iyo umuntu atagira ubwenge abura n'uburere bw'ababyeyi iyo abuze ubw'ababyeyi abura n'ubw'igihugu mu ishuri yebaba we aha urakoze cyane kumbaza icyo kibazo umubyeyi wese wandera anyigisha kwakira umwuka w'ubutinganyi uwo ntakambera umubyeyi murakoze kigano umuntu agisoza ubwo mbese muri make ndi umwana uvumye umubyeyi kubwa ikizira cy'umubyeyi nta bindi bintu bihari umva nabura hamwe tega amatwi eza cheri bamufate icyambere nta burere bw'ababyeyi afite bwo kubaha witonze icya kabiri nta burere bwo mwishura afite ubundi se wavuga iki ko ufite mu rugo wowe ko ufite wavuga mu ishuri
akagira ubwenge bw'ishuri yagera mu rusengero uyu warabufite akagira ubwenge bw'umushuri uyarabufite wabyumvise neza umva imigisha imigisha nyine bawitonze yo migisha nawe ntayuze uravuga imigisha utagira nawe ntayuze hari umugisha w'igihugu hari umugisha w'Imana uwo n'umugisha w'igihugu ndawufite umugisha wa kabiri n'umugisha w'Imana w'igihugu ndawufite umugisha w'ababyeyi umugisha wa kane umugisha w'itore none muri iyo yose rero eza cheri ntatore yemera imana wapfuye bamuhamba ku gasozi ntabwo yeme ubu no kuba ngweza cyera pfuye ntafite umushumo wari we wese wamujyana nyamirambo no kumuhamba nkimuka uretse gato wabyumvise nkimbwa nyine none si umunsi wa none wabwira umushumba washinguye Yesu banza bamuhamba nkimbwa umushumba washinguye Yesu mbwira umushumba wa demo ni kwa demo ni kwa demo ni kwa demo kwa wito ya uwo ni umushumba wa demo wa kwa demo ni umushumba ni kwa demo ni umutambyi ni kwa demo ntago yamutwaje oya yacuku imva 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 gato imva bashinguye mu Yesu ni kwa demo wa ito ntega matwi wagiye kumara umufaya ya Yosef wagiye kumana umurambo ninde wagiye kumana umurambo isati giye gutangira ni kwa komeje uretse uretse icambere oya uretse uretse aba bashumba mwirirwa mu ntanga umunsi na fwe ntimuzaze kuyishingwa muzarore maze nzabure kubora nk'uko abandi nega matwi abo bashumba mu nkangisha bazarorere kuza kuwushyingura tuzarebe ko umurambo wa Ezekiel utazabora ngo twanguke nk'uko indi twanguka icya kabiri ubundi barisenga badukunze icya kabiri buretse buretse mva ku mana mva ku mana gute mwavuye ku mana rimwe icya kabiri buretse gato ubu wambwira tuganire ubu wambwira umushumba washinguye Petero wabambwa acuramye twakomeje wambwira umushumba washinguye Bartolomaya wambwira umushumba washinguye Matayo wambwira uwashinguye Yohana ku kirwa ipatimo abo bose wabambwa ntibashinguye se imirambo yabo none se barishinguye wambwira umushumba washinguye Mose nimutashinguye imana izanyishinguye dusoze ikiganiro mugabanye amateka izo dokitirine zanyu muza mudukangije nimutashingura muzarorere imana izanshingura mpakuba nawe usuzugura abakozi b'imana abakozi b'imana njye ntabwo nsuzugura abakozi b'imana ndasuzugura abakozi ba satani bigize ab'imana urakoze muri abakozi b'imana bigize muri abakozi ba satani bigize ab'imana ubundi se naryo rikorera satani ntabwo rikorera imana kuko riyaba riza gukorera imana uretse gato reka gato iyo riza kuba rikorera imana wega matwi ntabwo ndipfukamira aho kugira ngo mpfukamire ADEPR nkunega amatwi aho kugira ngo mpfukamire ADEPR ikiyoboye n'umushumbizayo nako ibyo mvuga nta na munsi n'umwe bizatuma mpfukamira ADEPR aho kugira ngo nyipfukamire nzajye kuba umushyitsi ku ibindi mvuye mu kiganiro umuntu yanyuze ku rugo rw'ubushaka afata imbwa yarayikubita arangije aravuga ngo ukubise imbwa bashaka shebuje urakoze cyane twagiye noneho icyo nashakaga kurangirizaho ni iki muneza amatwi muri abashumba eza kiye muzareke kumushyingura umunsi yapfuye Ezekiel ntazabura kubora oye ntabwo ariko se kuki musoresha mwaretse umva nyine Ezekiel noneho buretse gato buretse gato tubanze dukure abantu mu rujijo dukure abantu mu rujijo mwe mwitonze tujye tubanza dukure abantu mu rujijo yego ubwo ngize amahirwe akaba ampagurutse iruhande imyuka yiwe ndayinanije imyuka yamutumye ndayinanije ese abapasiteri uriya nubona umuntu ahagurutse akagenda ujye umenya ko imyuka uyinanije buri iyo nza gutsindwa nkahaguruka nkagenda iyo ndi guhamya yari kuba inaniwe Ezekiel Eliya ku musozi Karumeli yaravuze ngo iri budusubirishe umuriro ndashimira Imana ko umuriro w'Imana umanutse ugatwika Pasteur Claude n'umwuka wamutumye ndashimira Imana yaremye isi n'ijuru yuko idashyigikiye umwuka w'ubutinganyi ndashimira Imana ko nubwo badukangisha ngo umunsi twapfuye ngo ntituzabona abashumba bo kudushyingura ntabwo umuntu wese upfuye adashyinguwe n'itorero si igisobanuro ko arimbutse aho kugira ngo nshyingurwe n'itorero ariko ndimbutse mwareka kuza kunshyingura ariko sindimbuke muranyumva ubusa Theogene ko yitabye Imana mukamushyingura byabujije yuko mushaka David bwati n'akanimero ke ngo mwakire inkunga zituruka iriya ziza kuri mwebwe byarabibujije ra
None se mwamushingwa ataratenze ko tutabonye mu mutengura se ngo mujye kumugira. Mujye mumbabarira. Ntimugashaka kutwereka nk'inzu zaje nzaje mbabwiza ukuri n'ikibajoma kibajome. Icyari ni ribice ribice. Umuntu ugunika mu rugunika. Umenye kugomba kujya bise araho uzabisubiza. Ehe. Nabatenganye bafite n'ikintu cyitwa. Reka nkubwire mwana. Ubundi teka umuntu wese uvuga ukuri. Uvuga ukuri. Arakuzira. Ayo magambo mudukangisha hano tuzajya kubisobanura. Mu gihe nzaba ntafasha umwana ku ngufu. Ngitangaza makuru rinyicareho rivuga yuko nafasha umwana ku ngufu. Mu gihe nzaba ntibye. Mu gihe nzaba ntishe nka kazungu. Mu gihe nzaba ntagambaniye igihugu. Mu gihe nzaba nta kindi kintu ari ukuri nzize. Ntimuzantabare muzarorere muzareke mpe upfuye yizize baca umugani mu Kinyarwanda ngo urwishigishiye arasoma kandi wishe ntarirwa ntarirwa ikindi cya kabiri usenya urwa bamutiza umuhoro baretse kunyaka mikoro nimushaka mukure izanye yangera cyateye ndacyafite icyo kuvuga ukomeze tubwire urikumva njyewe Ezekiel narahagurutse Imana ishimwe kuzanyica nawe azansanga mumva kandi nagira ibyago nkagerayo mbere nkafata isambu nini we naza nzamugurisha icya kabiri nasanga narubatse azaba mu bukode nk'uko nanjye ndi muri iyi si nibera mu bukode ubwo ntimunkange uzagushyira ikuzimu gato kidogo nawe azagusangaho twese twamba umubiri uzabora ndakagabo gatoya ariko kagifite kubaha Imana mu mutima wako uzanyima ubutunzi bwawe uzajyana izo bibiliya zawe iryo nasomye rirahagije ubwo nintabika iryo ngo rizaba ariryo zandokora nzapfurwo Imana y'amahoro ibamera umugisha abwirwa abesha kumvwa beneyo murakoze ntazagira uzama amafaranga yo kuntuma ngiye.